Nongeye kubaha ikaze hano kuri Venke Empa ndetse no kuri filime yacu My Heart. Kandi niba uri umukunzi wa filime yacu My Heart, nkaba ngushishikariza kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. So guys, murabizi ko tugeze kuri episode ya 311, kandi ejo mwabonye ko episode ya 310 uko yarangiye. Ese episode ya 310 uko yarangiye, wabonye yagenze ukuntu wabishakaga? So guys, rero murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba twabageneye utuntu tuba tumeze neza cyane, kubera ko muri abantu b'intwari cyane. So guys, rero niba uri umukunzi wa My Heart ndetse ukaba uri umukunzi wa Killaman Empire, ndetse nkaba ngushishikariza kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba twabageneye filime yacu My Heart. Kandi murabizi ko ibikorwa byose tuba turimo gukora ari mwe tuba turimo gukorera, kandi murabizi ko tubakunda cyane, kandi natwe tuba tuzi neza ko mudukunda, niyo mpamvu tuba twabageneye filime yanyu My Heart, kandi filime ibasha kubaturisha imitima zanyu. So guys, rero murabizi ko ejo twarangije episode ya 310, aho kwa Natasha, papa Natasha yafashe Scott arimo yakikiye nuza uriya mukozi wabo. Kandi mwabonye ukuntu papa Natasha byamubabaje cyane, kubera ko yabonye umuhungu we Scott akikiye umukozi wo mu rugo. Kandi murabizi ko abantu b'abakire bakunda kubona umwana wabo yajya gutereta abakire bagenzi babo, kandi kubona none umwana w'umukire nka Scott ari gutereta umukozi wabo ni ibintu biba bihabanye cyane kabisa. Kandi murabizi ko natwe ari ibintu biba bisuzuguritse cyane, ariko biterwa n'umuntu uwo ari we. Kandi murabizi ko filime yacu My Heart, mwabonye ukuntu Yannick yabonye ukuntu Nyambo yakize, agatangira akamera, kandi mwabonye ukuntu Yannick byamushimishije cyane kurenza urundi rugero. Ese uribaza ko nk'ubu kwa Yannick mu rugo, papa Yannick namenya ko Yannick yamaze kuboneka, azabyakira ute? Ese mama Yannick we, ni Suzi we, namara kumenya ko Yannick yamaze kuboneka, azabyakira ute? So guys, rero filime yacu My Heart, ikintu cya mbere kiba gikenewe ni ukugira ngo ube wayikurikirana, kugira ngo buri gikorwa cyose gikozwe kuri filime yacu My Heart ujye ukibona utarenze waruha. So guys, rero niba uri umukunzi wa My Heart, ndagushishikariza kudacikwa episode ya 311. Mu kanya saa 5 tubagezaho episode ya 311. Kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba twabageneye filime yanyu My Heart, kandi filime ibasha kubaturisha imitima zanyu. Kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho ibikorwa byose bya My Heart. So guys, rero murabizi ko tugeze kuri episode 311. Ejo uwarebye episode 310, ibyavuyemo yabibonye, kandi yabonye ukuntu episode ya 310 yagenze. Ese episode ya 310 uko yagenze niko wari ubishakaga? Ese episode ya 310 uko yarangiye niko wabishakaga? Ese wabonyemo iki? Ese episode ya 310 ibyo wabonyemo byagushimishije? Ese wayibonye ute episode ya 310? Ikintu cyo wari ushakamo wakibonyemo? So guys, rero nimba ejo episode ya 310 yagushimishije cyane ya filime yacu My Heart, nimba yagushimishije, usabwa kugira ngo ukurikire episode ya 311, kuko episode ugiye kubonamo ibindi bikorwa byo utakekaga ko wabonamo. Kandi murabizi ko tuba tubafitiye utundi dukorwa twinshi cyane, tuba dufite umuriro. So guys, rero niba uri umukunzi wa My Heart ndetse ukabona umukunzi wa Killaman Empire, nkaba ngushishikariza kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Kandi murabizi ko tuba tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano kugira ngo tubageze ibikorwa bya My Heart ndetse n'ibikorwa bya filime yacu My Heart ica kuri Killaman Empire. So guys, rero ku muntu wakoze subscribe ndamushimira cyane, ndetse nkaba namushishikariza kugira ngo abe yanashinga kuri bagenzi be, banakomeze bakurikirane ibikorwa bya Venke Empire ndetse n'ibikorwa bya filime yacu My Heart. Kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho behind the scenes zose za filime yacu My Heart. So guys, rero niba ukunda My Heart. Usabwa kutabura mu kanya saa 5 tubagezaho episode ya 311, kandi murakoze cyane.